us on the beat. Joshua sent two spies, Warta Viv and Martin Smith, tonight to cross the Jordan. We spent 100 years in Jerusalem. 80 journeys na wagona mucha magani nani mirongo inani n'umunani bari bagiye kwambutsa isi tukambuka tukigira mu gihugu cy'amasezerano mu gihugu cy'amata n'ubuki mu gihugu cyo mwijuru. Iyo tuza kumvira 80 journeys na wagona ubu tuba twibereye mu gihugu cy'amata n'ubuki mu gihugu cy'isezerano cyo mwijuru. Iri joro turambuka Yorodani tugere muri Kanani yo mwijuru. Hari umugabo wamanukaga uva Yerusalemu agana Iyeriko, agwa mu gacuka amabandi baramukubita baramuhondagura aburaho gato ngapfe. Nuko umutambya amunyuzeho arigendera, n'umurewi n'umwigisha koro nabo bamuciyeho barigendera. Nuko hari umusamariya mwiza amunyuzeho amugirira impuhwe, amwomoza amavuta ya Yerayo amuha na vino y'ukuri. Nuko aramufata amujyana mu nzu y'ingando. Nuko umusamariya mwiza aramubwira ati, nyuma y'iminsi ibiri nzagaruka kamutore. Uwo musamariya mwiza ni Yesu Kristo. Iyo minsi ibiri nishira, Yesu Kristo azagaruka gutora uyu muntu. Iyi minsi ibiri mu buhanuzi bisobanuye imyaka 2000 izarangira mu mwaka w'2027. Yesu akaza kima ingoma y'imyaka 1000 muri Yerusalemu. Joshua sent two spies, Warta Viv and Martin Smith, tonight to cross the Jordan. We spent 100 years in Jerusalem. Tuvuye muri Egiputa dukomeza kuzenguruka ubutayu. Hashize imyaka 2 Mose atuma abatasi 12 gutata igihugu cy'i Kanani. Nuko 10 bagarukana inkuru y'incamugongo, 2 Yesuwa na Karebu bagarukana inkuru nziza. Ubwo dukomeza kuzenguruka mu butayu tumara imyaka 38. Dukomeza kuzenguruka mu butayu imyaka 40 ishize. Nuko turambuka ahantu twari kugenda iminsi 7, tuhazenguruka imyaka 40. Kubwo kugoma, kubwo kutumvira Yesuwa na Karebu, twasubiye inyuma tuzenguruka imyaka 38. Bisobanuye kugaruka kwa Yesu n'itariki n'umunsi Yesu agarukiraho. I Betisayida ku kidendezi cy'amabara 5 hari umurwayi urwaye igihe kirekire ikigera ku myaka 38. Mu buhanuzi bisobanura kugaruka kwa Yesu Kristo. Ya myaka wabonye ubwoko bwa Isiraheli bwazengurutse mu butayu imyaka 38 nayo isobanura umunsi n'itariki Yesu azagarukiraho. Tukima imyaka 1000 muri Yerusalemu. Yohana igice cya 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 9. Joshua sent two spies, Warta Viv and Martin Smith, tonight to cross the Jordan. We spent 100 years in Jerusalem. Uhereye ku mupapa wa 1 Silvestri mutagatifu ukageza ku mupapa wa nyuma ariwe Papa Francis, nta wundi mupapa dutegereje. Hazahita habaho imperuka, hahita habaho kugaruka kwa Yesu. Iki kinyejana turiho nicyo kinyejana cya nyuma imperuka igahita iba. Ubwo nari ndi mu iyerekwa mbona igare rinini cyane riza rigana mu butayu, rigeze hagati ricikamo ibice 2, igice kimwe kigana ikasi, ikindi kigana ikusi. Igice kimwe cyaganye ikasi, ni igice kimwe cy'abadivantiste b'umunsi wa
wa karindwi bivanze na Papa Francis bakira ikimenyetso cy'inyamaswa bakuraho igitambo gihoraho bashyiraho ikizira cy'umurimbuzi ari cyo cy'umweru baradutegeka ngo tukiruhuke iki cy'umweru ni cy'umweru cy'inyamaswa ni cy'umweru cy'ikigirwamana cy'izuba cy'Roma cyashyizweho na Papa Silvestri Mutagatifu na Constantino marayika wa gatatu aravuga ijwi rirenga nimusohoke muri Babuloni Babuloni wa mudugudu ukomeye dore Babuloni iraguye nta nibuye rigeretse kuri ndi bazayisigira nimuyisohokemo Joshua sent two spies Warta Viv and Martin Smith tonight to cross the Jordan. We spent 100 years in Jerusalem.